nta data nta mama wabyumvishe natangiye kubona ndu mwana ngenda kumazi hejuru y'amazi nkiruka kabona abantu baranshungera ariko nge nizera kuko yo wizera ikintu wabumva noreza nago yigeze ubyarwa ubijyanye nawe bavuze ngo bagiye gushaka ababyeyi banje basanga atari bo urashaka kibi hehe no tushaka inote yari yose ushaka kire inote yijana ry'idorari kibiki inote yijana ry'idorari amadorari se byakemera wowe uri kwitegereza niho ndakitegereza uri kwitegereza mereze niho ndakibona Now, would the Korea Montaganira and Gutman Warim Babu? You won't go to Vano, I think I can come around with the Kumbasha with Jacquel. Umbriguna on a marathon, the Umbasha. Maz, look at the jazz egg. Look whatever. Kubona atari mwamazi ari urukwitegereza nimo ndayibona urukubona kabameneka eh turi kugenda nimo ndayibona reba eh mazi nimba uri imana ishobora byose amazi nagende urukureba nimo ndayibona ari kugenda mazi endereya simama mazi urukwitegereza ibi endereya mazi simama akira bikora Look at the Jerusalem. Nyerekahaki. Harandura kubona. Biga. Worure kure. Dore. Wo nyerekaho nteranyije. Hariya kuru. Yego. Hariya kuru. Yego. Hariya kuru. Urukwitegereza. Hari ikindi kintu ndi gukoresha? Nta kindi. Hari ikindi kintu ndi gukoresha? Nta kindi. Nimba uri Imana ishobora byose koko uvuga bikaba. Duhereke ubuhamya. Urukwitegereza. Nimba ndi witegereza. Urukura ko ari kuza amagambo. Yego. Urukwitegereza. Nimba ndi witegereza. Hari yakuru za umugore wa Noheli. Ni oya. Oya ni oya. Oya uri kubireba oya ni oya wabyumvishe ramuhungu yari ya oya uri ya ni views ishakiraga abonye ko abonye views nyinshi ubwo ro kuvuga kuri Theo Bari impano y'Imana nta birenze ahubwo gusa zabyongera wowe nzakureka ijyano nzamuha niyongera nzakureka ijyano nzamuha ajya gushaka ibyo avugaho cyangwa ibiti cyangwa niyemera araza nakuvugaho akongera arabiki njye wenda kuyanangirije
urasinkorana nawe nta naho umuzi. The Choice Live. Ngwisikaze kuri The Choice Live kabiri. Uyu munsi twabanye na Mpano y'Imana. Mpano y'umeze gute? Meze neza nta kibazo. Meze neza. Yego. Duherukanye mu minsi ishize haciyemo nk'igihe kingana gute? Iminsi ine cyangwa itanu. Iminsi ine cyangwa itanu. Ushize ubwo duherukanye wa Ewana wari urimo urakora ibitangaza kahava. Kahava abantu bara je muri comment ati uyu muntu ibintu ari gukora ati ni ibintu by'ikuzimu ati ntago bibaho ati mu mufunge n'umwe sikoro ibintu byinshi zira comment wazifashe gute ubusanzwe ngiye nitwa impano y'Imana impano y'Imana nta kintu kibi mba nkora na kimwe uri yuvuga ngo amafaranga ngo baba yafite umwe buri umwe wese abayirebera nta muntu utazi kureba wabyumvishe kuri comment ngiye nta kibazo cya comment buri wese abashaka gukurura yishyira kandi ngiyewe byo nta mwanya wabyo nta na comment nshaka ahubwo ngiye n'ukugaragaza imbaraga imbaraga urazizi icyo bita imbaraga kugaragaza imbaraga ngiye ni imbaraga rero mangaragaza ngureka ko imbaraga zibaho buri kintu cyose ku isi gishoboka ubushize narakubajije ngo imbaraga zawe zikura si imbaraga uzikura ku Mana imbaraga uzikura kuri Satani imbaraga uzikura he imbaraga nyinshi ziva ku Mana ariko na Satani agira imbaraga niko nagusobanuriye izawe ziva ku yihe Mana ziva ku Mana ziva kuri Satani ziva ku Mana yo mu ijuru kuko hari ibyo nkora umwana w'umuntu atakora pasiteri atakora undi muntu uvuga ko afite imbaraga atashobora gukora ubishoboye nawe azaza abikore apana kugenda ubunze amagambo ariko kuri video nuko wenda tutitegereje abantu bari bari kwerekana yuko ngo wari ufite amafaranga mu singizi intoki zanjye se singizi n'ubu nabikora singizi intoki usibye n'intoki n'iri cupa navuga ari ikintu kirimo n'inote yavamo mo hano mo mu icupa amafaranga hose nakora amafaranga yahava ubu wafata ibyatsi ukabihindura inote buri kintu cyose nagikora uyu munsi rero tugiye kureba ikindi kintu kidasanzwe uyu munsi noneho ibintu tuzajya dukora ni ukuzajya umanika ibiganza ukabyerekana bagafirima ahantu ikindi kintu kitari amafaranga wenda yego cyangwa nkore n'ibyo bindi byose ushaka njye nta kintu na kimwe ntakora nitwa impano y'Imana impano y'Imana nta wundi witwayo ku isi abonetse n'izina ryawe cyangwa n'iryo w'isi nitwa impano y'Imana niko wavutse witwa nageze ku isi mfite imyaka ibiri nitwa impano y'Imana ugeze ku isi ufite imyaka ibiri gute se nitwa impano y'Imana nkoresha imbaraga nta kindi ntumbaze ubundi busobanuro abo bandi bafite ubundi busobanuro bagenda bakumvisha ibya video batari bahari ngo bari kuzominga bazominga iki bari kwerekana ukuri busa n'ibya biri kugaragara yuko kwari ukubeshya uriya nama kabya nkuru no kugira ngo abone views nyinshi atesha umuntu n'agaciro yego uyu munsi rero niki kintu ndibuze kuza kutwereka gitandukanye n'amafaranga ubushize baratubwiye ngo twakoresheje amafaranga ngo ntago ari byiza ese ubundi bino bikora muziye mbaraga ntago ngiye mandi gukora amafaranga ikintu cyose nagendura inote mbishaka wabyumvishe ntago ari ugukora ntago ari ukwigana baranta n'amategeko bazi ubuseribu ya hano umuntu ibona inote ari nzima none keretse ari inote y'inkorano niho wavuga turiya muntu yakoze amakorano yego reka manze nkureka igitangaza ubundi bino bintu ni maji cyangwa ni bino bintu ntago ari maji ni imbaraga ziva ku Mana ni imbaraga nuko umuntu aba atarasobanukirwa imbaraga icyo ari cyo ngo abibere iki ni imbaraga niba uretse wamba ndi kubyereka ese ubundi bino bintu bikora mu buryo bwo gushimisha abantu bikora mu buryo nk'imbaraga zije hari n'igihe nshobora gukora ikintu kikanga ababireba ni mu buryo bwo kubashimisha ariko ntabwo ari mu buryo bwo kubereka yuko ushaka kubashimisha ariko mu buryo butari ukubishyuza cyangwa ngo urambike undushike uravuga ngo wahaye umuntu amafaranga bivuze ngo umuntu ubikoreye ntabwo uba ushaka kumwishyuza mwishyuze icyo mbike andusha ibyo ntunze ushaka niba mfite ubwenge Imana yampaye ngo bukoreshe mu isi ngomba kuzabukoresha yego ntabwo uba uri kubukoresha mu buryo bwa business bwo kwiba ngo ndi kugushuka ngo inote mfite iyindi kugira uzampa ayandi oya umuntu ubikoreye ntabwo umuca mu ndi mafaranga nta mafaranga njya nakira njye mu buzima bwanjye yego ugiye kudukorera iki uno munsi wenda ukajya umbaza ugiye gukora iki ngenda njya nkora ikinjemo n'amaso yanjye ubu ngiye kubanza nkoreka igitangaza mbo niyo hari amazi hano hafi ntibanshakira amazi zana ayo mazi aho ngaho zana amazi aho ngaho mushake muyagure amazi buzi muyazane muzana amazi wazanye ibyo ayo mazi wowe hano zana amazi zana iryo cupa
ubona wowe mwagiye muzana ibyo amazi mwayabuze amazi mwayabuze mujye kugura andi mazi aya ngaya yaraguze buretse aya ngaya na amazi na amazi wowe uri kwitegereza hano nimo ndareba aya mazi ndebere igikombe cya gikombe batobaguye kiriye Musa kamera iyo neza nge nari cya gikombe batobaguye cya gikombe batobaguye kiriye uri kubona ka karaka dogo ndi kukabona uri kureba ndimo nari amazi uri murabireba neza samazi sawa ayo na amazi sukamo sukamo amazi wowe uri kwitegereza ndimo ndabibona nge ngiye gukureka igitangaza yego naye amazi gute nshaka nayo hagarika yego yahagarika turebe buretse maze ngwereke ubu buretse wiseke ndimo ndabibona Uri kwitegereza ndimo ndabibona fungura icyo gikombe ndemere makazari uri kubona ko gitoboye ndimo ndabibona uri kubona ko tugitoboguye none uri kwitegereza samazi ya niri dukoresheje n'amazi hano ubwo aramazi yo kuvoma fundura igikombe fundura igikombe neza uri kwitegereza se ndimo ndabibona uri kureba kare igikombe cyari kiri mu irangi uri kureba ngwino hano urebe ndimo ndimo ndakibona igikombe uri kukibona ikagikoreho ndebe si igikombe ndimo nabibona nta kintu kirimo uri kwitegereza yego wakibonye neza nakibonye hari umuntu utakibonye barimo barakire hari umuntu utabonye igikombe Umusa zuminga neza zuminga neza arebe igikombe yego ngiye gushyira mu amazi ngiye kudaha amazi nyashiremo yego hari ugushyira mu amazi gutya bikanga bikagenda bivu uri kureba nimo ndabibona ko biri ku Umusa biri kugaragara neza sawa uri kureba nimo ndabibona nawe yashiremo gutya akira nanyerekanya ashyiremo amazi yabwiraga ntibyashoboka sa amazi nimo ndabibona yanze guhagarara uri kwitegereza neza nimo ndabibona neza Ndu gipfundikiye. Uragipfundikiye nta mazi arimo. Eh. Mbo uri kureba? Nimo ndabibona. Uri kwitegereza? Ni kubibona. Uri kwitegereza neza? Nimo ndabibona. Uri kwitegereza? Mazi. Uri kwitegereza? Yego. Uri kureba? Ni kubibona. Kubona atari mu amazi? Arimo. Uri kwitegereza? Nimo ndabibona. Uri kubona kabameneka? Eh. Turi kugenda? Nimo ndabibona. Reba. Eh. Mazi. Nimbura imana ishobora byose amazi nagende. Uri kureba? Nimo ndabibona. Ari kugenda? Ari kugenda. Mazi endereya. Mazi simama, mazi endereya. Simama mazi uri kwitegereza. Uri kwitegereza ibi. Endereya mazi, endereya mazi, endereya. Simama. Akira bikora. Bikora wabikora? Kandebe, kandebe ko bikora. Buretse. Uri kubona nyine ko ari igikombe guca amazi abari kugenda witegereje uri kwitegereza nimo ndabibona uri kwitegereza yego haga amazi ahagara haga amazi ahagara uri kubona ko amazi adahagara hose barinze witegereje se nayibonye hari icyo utabonye se nayibonye ibyo hari ikintu utabonye nayibonye nkoreke kindi ehe buretse nzanira urusinga nyengiye gufata urusinga nduce mu nduteranye urusinga uruce mu ruteranye neza rufatanye bigaragara bigaragara ndarwikatira urwikatire sawa nani makasi nani ndisinga urabona uru rusinga mfundika hano banza use nkuzirika hano bisanzwe wowe ukora ibyo nkubwiye nge ntago ndi kwishyuza ntago nje nishyuza nuru nawe urupfundike gutya ruhuri nga nuru rusinga naruhindura icyo nshaka warupfunditse hano narupfunditse urabafatanye hano uri kubibona yamakasiri urwo rusinga ugiye kuruca rwiteranye yamakasiri zari yamakasi wowe witegereza urabona urusinga rukatemo rukate solo comeye ukata samate kawe kap ngirukate na hano
Uri kwitegereza neza. Musangwe nuko ate birakomeye. Ngiye ukate. Zitandukanye. Ziratandukanye. Izi singa zo mini zitandukanye. Ziratandukanye. Ngiye ngiye guteranya hano bafatane. Uba wakimeze gutyo. Uri kwitegereza. Uri kwitegereza. Tandukanye turebe. Rekuru. Zitandukanye. Ziratandukanye. Cyangwa uzani kano karekare. Kadufate kano. Kano kukareba neza. Nako ndi kukabona. Akira. Zana kata kata. Kata. Uri kukabona kamwe nabonye bikomeye. Fata. Ibitandukanye hose. Biratandukanye. Hari abantu badatandukanye. Iri si ipfundo ririmo. Ni ipfundo ririmo. Uri kwirebera. Ndimo ndaribona. Nawe watandukanye. Musa biri kugaragara fresh. Sawa. Uri kuri gutandukanye ndakubwiye. Wata. Nje ngiye guteranya hano wafatanye. Hafatanye. Hafatanye. Urukwitegereza. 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 Ngo nditegereza. Mana ni aterane mana ni aterane. Mana ushobora byose igaragaza nk'Imana. Werekanze nkwereka ibintu bitaba utakora. Ubu ntabwo ngende nzaba umunyamakuru. Ibi wabikora? Urukwitegereza. Nyereka hachi. Nyereka hachi. Haran rukubona. Biga. Urure kure. Dore. Wo nyereka onteranyije. Nyereka onteranyije. Ari kitabonye. Woreka ngwereka ikindi kimwe. Nindi ufite urupapuro hano. Neze bano bibo. Cyakira urupapuro. Urupapuro rahari. Cyakira urupapuro. Sachi papu. Sachi papu. Can you give one? Are you going to have a can? Yes, it's very easy. Can I have a touch? Urukwitegereza. Ubu nditegereza. Urukwitegereza. Iki si igipapuro? Ni igipapuro. Urukurebesha amaso? Ndi kureba. Urukwitegereza. Ubu ndareba. Fata. Urashaka kibi gihe n'uwo tushaka. Inote yari yose ushaka. Kibe inote y'ijana ry'idolari. Kibiki? Inote y'ijana ry'idolari. Amadolari se byakwemera wowe? Uri kwitegereza? Niho ndakitegereza. Uri kwitegereza? Mereze. Niho ndakibona. Urukwitegereza. Sinariye. Urukwitegereza. Reba. Urukwitegereza. Siwe wari ugifashe. Reba. Uri kubona bitareshya. Wowe si mazima. Reba. Uyajyane uyakoreshe icyo ushaka uzambwire ngo ntiwayavuga. Si inote se. Nkwereka ikindi nkora se. Kora ikindi. Waretse tukarekera. Oya. Kora ikindi mana yubaye. Waretse tukarekera. Umva nshira agati k'umwumbati hariya ku isomo. Genda, genda, genda. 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 Kizane hano. Kizane hano mugabo. Zarahaha. Kizane gutyo.
muhereze simbara gushaka kureba eh nge ndabyaka nge ndakwereka kimbaraga zaka wemeze abana bari abantu bari bari kuvuga ngo urumva ukeneye mo views wowe uzi ko ari umurushora kumvuga nabo rurimi nka ruhengeka eh oya rurimi rwiwe rurimi none se umbaze iki reba hano kano gati nge ugashira hasi mwese muri hano uruko ndura gafata wenda gashira hasi gutya we ahitaza gatarure gutya akahakuri eh Ninde muntu ragafata ibikaroro ngino kaku ndagatero akonga ndagatero kino gito ndagashya ku mwese mwegere hino ngewe ndagaterura mwese igiki se kiroro kiroro ninde rafata kino gito ngewe ninde rafata kino gito muri mwese igitero eh ninde uragitero wowe vai hano nimbo gishaka mbo dure ngiki gite singiki singiki vaho ngaho tambuka guriki oyo urimo urahagara muri kanje hano ku ruhande eh hano uragiterura nge ndagiterura iki gitura giterura ngiye kugiterura nyegeze he gutya gutya wowe urazo giterure gutya gusa ari kindi dore ngiki ni gite wabibonye eh je n'iki busiga aho subundi ukora mu mukuru ni imbaraga ziko nawe nakigushinga ukagiye gwarana n'iki gite ya byihore umva aho kugwire washiwe kino gituje kugiterura uruwa he Yendo wakugisoze. Uri kugisoze. Eh. Waruje gukora iki hano? Ngi hano nari naje. Umva rero nkubwire dore ngiki. Dore agiye kugiterura. Nta giterura. Ngiki. Giterura. Buretse gato. Giterura. Giterura. Wowe terura igi. Kirarenze iki. Kije iki nago wagiterura mpa. Wowe terura igi ubeye. Nago akizamura mpa. Ureke kwikurura iki giti. Nago wagiterura mpa. Terura terura Nago terura ariko ukure ubu gutya ndamukuyeho amaraso aba ino kugenda ubusembe giti ntamukuyeho none amaraso bino kizamure mane kino giti cyane yebo kunda bari ndamukuyeho zamura mane giti cyawe cyane ubu gutya amaraso yose yagiye nwe mbwira Nago wagishobora ma giterure Nago wagishobora ukureho nkuraho ahubwo ma ukureho nkuraho ma ukureho nkuraho ma Nago wagishobora Nago izina rya Yesu naveho mu izina rya Yesu naveho singuye reka haze nundi dore ngicira ndagiterura uze Nago nagiterura nawe ndakigwa giterura nge ngiterure nawe ndakigwa singiki ngwino hano ndakigwa giterura eh ndakigwa giterura Kira nchigui. Singichi si. Singichi. Kira nika. Singichi. Wewe guri chanja nda shaka ichi. Uza nginu jiteru. Ichi jiti nda shaka. Wewe jiteru. Mwese mwese ubi shaka. Mbo hero guys mwese mwiyise buri muntu wese abari kuza gushakisha ariko nge ntago nshakisha nta views nkeneye nkeneye amafaranga menshi oya imana yonyine mu buzima bwanje yego umuntu azamura abantu benshi ariko ukabona umuntu arazamuka wowe ukayoberwa inzira yaciyemo wabyumvishe none se ubu bino bintu hari wa zino mbaraga wazihundi umuntu akazikoresha ibi ni imbaraga ntago ari maji ni ibintu nkora gutya bisanzwe Nimbaraga zawe ariko kugiti cyawe. Nimbaraga zibaye ngombwa bishobora no kwanga. Eh, hari ibyo bikora bikanga. Ubwo nyine hari nibyo impamvu bishobora kwanga hari amabwirizo se ntuzi ko Imana ihana. Imana irahana. None se wowe ubikora ariko wasenze Imana. None se gusenga Imana nduri kubona uyu umusatsi wanjye. None se hari umuntu ndushye umusatsi mwiza. Uhese. Nshaka najya arangasengera umuntu ko ngora ku muntu nkamenya icyo azabase kamenya icyo ari cyo kamenya buri kimwe ahubwo nabari aba bafite amagambo menshi cyane ngo abafite amafaranga none se no mukanwa nari nyafite uzi ko nakwereka nibindi bitari amafaranga amafaranga se niyo kamara tugiye gufata ibase y'amazi nyihagarare hejuru cyangwa dufate ruwa rusinga nduhindure idubi inzoka y'idubi igende ntabwo Wowe ushatse kuzamura umuhanzi wa muzamu. Ngaho hindurira runo rusinga ikindi. Ndumvise video. Wowe kutambaza ati wawe hageze abanzi bangaye ubazamura. Runo rusinga ubu waruhindura iki? Ikintu cyari cyose rwahinduka mani. Wowe reka nge ndubundeshe umutwe. Oya ngwina. Wowe uza ngukorera kantu. Wowe wishaka kugenda. Wowe wishaka kugenda. Oya. Oya nge nta kandi nkora. None se urandegeka gukora ikindi kintu? Oya. Ntabisha. Ntabwo ari kugutegeka. None se nduzi gushobora kunkoresha ikintu bikanga.
imana yo mwijuru yonyine ubundi bakubwira ni wabura umunyabyaha gute ukavuga imana uwo munsi buke wahinduriwe amateka wabyumvishe kuvuga ngo uriya ngo afite iki atari cyo ku mana mbitaho mbona igaraje urari note yavamo indi note ngo he ari kuzuminga ubusabusa akurura ibintu bitari no mu kiganza akabishyiramo abesha abanyarwanda ngo amafaranga ari mu ruke uriya uriya nikize reka je uzarebe nzakwereka niwumva atakiri kuvuga uzaza umushaka ngubwira impamvu wa mucegekesha wowe genda ujyane amafaranga muri banki uyakoresha icyo ushaka se ni ukubeshya wowe genda amafaranga muri banki uyakoresha icyo ushaka bino ngine tuganire egira hano icyari none aho ngaho icyari dutera gatebe none tuganire sasa zino mbaraga warazivukanye watangiye kubikora ufite igihe kinga nabo ufite nageze ku isi mfite imyaka 2 ariko mu kugera ku isi hari ibintu nakoraga nyine byinshi bitandukanye ubuno munda se njewe nageze ku isi mfite imyaka 2 nta data nta mama wabyumvishe natangiye kubona ndi umwana ngenda ku mazi hejuru y'amazi nkiruka nkabona abantu baranshungera ariko nge nizera kuko wizera ikintu wabumva noreze nago yigeze ubyarwa Ubijyane nabo bavuze ngo bagiye gushaka ababyeyi banjye basanga atari bo. Ntabwo wigeze ubyarwa n'umubyeyi umugabo cyangwa umugore? Amubosi we ko nge nubaha uri kumbaza ibintu byinshi kubera iki. Kandi wagukorera igitangaza wakiriwe. Oya ntabwo ngishaka igitangaza kukigura. Ejo baraguhamagara ngo ese uri woza nshakira umuntu wowe ushaka kubona igitangaza arayivu kimubereye. Cyangwa ugende wicari wawe. Ufatiye iryo dolari ry'ijana. Urirambike mu gikapu. Usanga igikapu cyuzuye. Nta kintu mbaye cyangwa uzakoresha yabatarayo ayo yajyane kuri banki ayenda yajyana kuri banki uzambwira dukora mayero ntagaru gukora ni impano impano y'Imana uzambwira dukora mayero ngwereka kandi gatangaza se yego ngwereka kandi gatangaza anyereka ariko atari njye ugakoreye eh atari wonga koreye umva se nino ufite za mpapuro impapuro ndizifite ntabwo ufite impapuro kanze ngwereka kandi gatangaza yego kanze ngwereka kandi gatangaza nyereka kandi gatangaza igitangaza kaka mvirope kariye tinyereka ikindi gitangaza kaka mvirope izi simpapuro izi simpapuro urukuzibona urukubibona yego urukuzitegereza neza yego nimo ndazireba simpapuro hari ikintu kiriho se ntacyo hari ikintu kiriho ntakiriho simpapuro nyinshi zitandukanye mbo tugiye gutekereza kuki tugiye kugenda ibiki mwabiye ibintu by'ubuhanuzi birirwa bavuga nguriya ngo azarongora uyu atariwe imana ngo niyo yabimbwiye kandi imana barayibeshyira imana barayizi harya ninde bavugaga mbo tugiye dukora iki nge nta kintu ndashobora reba ko umuhanuzi Noheli yavuze yuko ari yakura za mubera umugore ari yakuru ari yakuru yego ari yakuru yego ari yakuru urukwitegereza mundi itegereza urukwitegereza mundi itegereza hari ikindi kintu ndi gukoresha nta kindi hari ikindi kintu ndi gukoresha nta kindi nimbura imana ishobora byose koko uvuga bikaba duhereka ubuhamya urukwitegereza nimo nditegereza urukura ko ari kuza amagambo yego urukwitegereza nimo nditegereza ari yakuru za umugore wa Noheli ni oya ni oya urukubireba oya ni oya ni oya bizaho ari oya ni oya oya ntitubibajije tureba se ni oya nyine ni oya biriya barabeshya si oya bishaka twafata rero ubundi tukareba ni byose ko ari nimba ari oya ni oya dufate n'urundi se dufate n'urundi yego kwana rufata ngeze ko ibingibi ari impano ibi ni umugisha waretse tukabireka wowe komeza ndumva nzunguriye turekereze tube tubiritse wowe ntushaka ko ngukorera ibyo nibazane ya mazi ujye uhagarare hejuru y'ibasi mpagarare hejuru y'ibasi ubutaha
Je suis un mazi, ibasi. Je suis un mazi. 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 Ari kindi se na uramubaza ibyawe se oya rambaza wo turangize abashaka kuzo bari bubazwe nuko bayibonye yego urumaze kumwanga ngo wisanze uri kwisi mfite imyaka 2 ubu ntago uzi papa na mama wawe ntabo nzi nabo bagiye banyerekana ntago ari bo ana bavandimwe ugira se abavandimwe baboneka bose ntago bari bo umuvandimwe no wahaye ikindi Non, fascisme. Non, c'est une vocale. Mouvane, mon nom, Haïman. Vocale, où est-ce que vous avez vous tapé? Je vous sais. Mais vous gagnez. Je vous ai dit que vous avez vu des kumazi, vous avez vu des kumazi. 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 Azaza dutandukanyirize imbaraga za shitani n'iz'Imana abanza duhe uburyo yabitandukanya kugira cyabona ubuse nta muntu ushobora kuza gukora ibitangaza bitumwe n'Imana kuko abantu bahumye bakaje bavanga n'ibya shitani bari kuyisingiza none se wizawe n'imbaraga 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 wowe uzaza n'umuntu muhukorere himbaraga cyangwa muhindura icyo ari cyo cyose wese ntago ujye ubyimva kandi n'abantu barahari kandi abantu bari gutinya tuzana umuntu muhindure Mana yanjye uwambari mbwira tumuzane Mada uriya mudamu naze umva mada uriya mudamu naze muhindura umugabo yongera biki uriya mudamu rero ibyo ngibyo uramuhindura umugabo sahita garagara yambaye nyipanaro ngiye mu kazi ngiye mba ngiye kwakira abantu nyabone nyinicho ari hano tuganira ngiye mu kazi ihangane mba mfite amasaha mba mfite ntugashikagurike wese yumbonye ari kibazo kiba kirenze ibyo Jemba chaka yuko tuganirirege. Nta kibazo. Icyari hano rero tuganire. Umuhindu umugabo yakongera guhindura ku mugore. Nko mu minota 30 arongera akaba icyo yari cyo. Arabyemera se tumubwira ze. Se nduri kumureba wowe. Uraza rata. Mada kutavuga. Naho ubutaze ibyacu urabizi. Wowe shobora uvuga ati ngiye ndaje umpindura iki cyangwa ntago nzi. Uraza Nyine uraza abikore turebe. Mano ima gikorera ku bintu rero abantu batinye. Oya ntabyo gukora ku muntu none se umuntu usumupinga ireba nkuri awe igiti amanutse ari gucigitaje yiru. Ayumvishe ka gitoyi. Nta muntu ba uzazane n'umuntu wizeye wa uzanye. Ndereke karamu asayifate. Ariko njye ari umuntu nize umusa waje ugahiterura ari. Rimvukuri ari kuvuga ngo ntago yakongera ngatereka none rusenga se n'umugabo aruterure genda muzi uramuzi uramuzi eh wowe banze mubaze nimba byishakira kurwiterura kumva ko ari uri bukure hasi arabyemera none se urumva watatangiye kugira ikibazo ariko kukira ukomeza ushako kukira ukomeza nkoresha nawe narumuha ariko wowe ntibarije urabona nuri yaje pinga njewe ntawe babihuriye wowe se ndituri hano neje uzaza urufate neje wowe uzaza urufate rwashira no mugaba ruterure ngenda muzi ahubwo nage ndegereyo wowe nituva kuri kamera umbwire ndumuye nituva kuri kamera umbwire ndumuye rayivari ariko ahitwa dushaka kwemeza abantu yuko ufite imbaraga zirenze imbaraga zibaho urabona ikintu mba mpindutse ariko Kubera ngo ndi mu miti. Amane mareka dusaze ikiganiro ndumva ewani ibintu bya umuntu. Ubutaha nuboneka ntari mu kazi kenshi ndi gushaka kujya muri America muri iminsi iri imbere. Ubwo wowe ugira passports? Passport ntabwo nge nkoresha passport. Njya kubona nkabona ndiyo. Nevera umvishe by'ikarongi bamfunze abantu bose bagasanga nta bari muri ngere. Ako bagarutsemo.
njewe ntago ubuse nta muntu uza kansaba visa nujya muri Amerika uzahura na wa muhungu wari kuvuga ngo uri umwesikoro uriya nimba ino muri Amerika uri uva ngo uri umwesikoro wa muzana hano mu Rwanda uriya nyuzambwire mushike muzane uri uzambwire mushike ariko urumva nge simba nkeneye amagambo mabi we yumva ngo natukana umuntu usarabiki ngo ari gukurura ngo ari kwereka umuntu ino ya njewe uriya yaguhabuye uzabazi yaguhabuye ubu se nduzi ko ari ntambara y'umunwa gusa intambara y'umunwa yerekana ibifatika ntabyo birasibyo birasibyo birabyo kuzuminga ikintu za kuzumingira ikintu ngishyira mu kiganza ntacyo ariko na birasi note ni notes biraya kururaga ngo do ngo do reka reka kirazira uriya ngo araguhanyo njewe nabuze ikintu cyananiye nubaha imana n'abanyarwanda n'abandi muri rusange wabyumvishe oya uriya ni viyuzi yishakiraga wabonye ko yabonye viyuzi nyinshi ubwo rero kuvuga kuri Theo Bari impano y'imana nta birenze ahubwo gusa zabyongera wowe nzakureka ijyano nzamuha niyongera nzakureka ijyano nzamuha ajye ajya gushaka ibyo avugaho cyangwa ibiti cyangwa niyemera araza nakuvugaho akongera arabiki njyewe ndakwihanangirije urasinkorana nawe nta naho umuzi nitwa impano y'imana impano y'imana uriya yitwa ikinyugunyugu uriya ni ikinyugunyugu ubundi se kwesikoroka abantu kurenza ibyo uriya akora yishyiraho ibintu aba yiyambitse ibintu n'impano y'imana Theo Bari ukora ibintu urayiva uriya azaza akora ikintu turebe mu kanya ngo njyewe ngo ndi muri Amerika ibibazo byaragoye wowe uzambwire mukorere akantu wowe uzambwire njyewe muri Amerika n'aka kanya wambonayo mu Bwongereza wambonayo mu Bufaransa wambonayo nta na visa umbajije ugahita ujya muri Amerika nta kintu umbajije ubwo se hari umuntu wafasha kugenda muri ubwo buryo abantu baka visa wakambwira ati nkeneye visa nta n'ikindi atanga ndamubwira ati iyo mpano urayibonye komeza ugende njyewe namubwira ati ni impano ni impano n'impano nyine ajya ku kibuga akagerekana ibintu byose bakabona ko ari ukuri kandi atari ukuri kandi niyo tutaba turi kumwe gutya akamambwira kuri telefone mbo so guys reka mfashe abantu benshi bajya birirwa bavuga yuko babatuburira hirya no hino mbora mbabwira buri munsi koko ko ku mbuga nkoranyambaga hateye hari nimero nyinshi zitandukanye wowe urafata nimero ukagira ngo n'izi mpano y'imana kandi n'undi muntu wazihishiriye umuntu yagutuburira ngo se buriya ntiyaba ari impano y'imana yagutuburira gute wowe umuntu ubwawe yakwaka amafaranga cyangwa umuntu agiye kugufasha yaba agiye kugufasha gusaba amafaranga ukamushyira andi wowe ntiwamenya ko agiye kukwiba wowe nuguha umuntu ugiye gufasha ni ubuntu nta kintu ujyanzanira nta mafaranga yamba cyakora naguha kondisiyo urajya kunzanira inzoga mitsingi yanditseho cyangwa unzanire veruje cyangwa unzanire litiro y'amaraso litiro y'amaraso ngiyi wishyuye ese upfa kuzana amaraso akiri kunyeganyega njyewe nk'ubu ndumva nyashaka cyane amaraso yo kugira utese njye niyo nywa gusa unywa amara gusa yaba iyene yaba y'inkoko yaba y'urukwavu yaba amaraso ariko amaraso gusa cyangwa ntiwamenye ubwoko bw'amaraso amaraso aba ari ibintu byinshi ay'abantu se wayakurayo kiri ku muntu we yapfuye kandi nta maraso aba afite wenda we yapfuye ikuzemo nibo baba bishimye wayanywa se amaraso y'umuntu nabwirwa n'iki se ko hari urugero ukanywa amaraso ubuze icyo ari icyo ari cyo n'ay'umuntu wari bakubwiye ngo aya ni ay'umuntu wayanywa nawe rwose ubuse nimba nayanywa urabizi ay'umuntu sinayanywa ay'umuntu sinayanywa ariko ihene wayanywa ay'ihene nayanywa ay'ipusi wayanywa ay'ipusi nayanywa ay'ipusi nayanywa cyane n'ay'imbwa wayanywa biterwa na kondisiyo yanjye nge nayanywa n'ubu gutya nkivanda ahita njya gushaka litiro y'amaraso nkigutomere n'ubu ndi kumva mu mubiri ndumva bimeze nabi nshyaho ugira urwenya nawe ubundi kuriya umuntu aganira ngo ikuzimu gutuma ndwara imbavu pe ubu ngubu abantu bahita ushaka akaritiro k'amaraso kawe n'ubu ndi kumva nshaka kujya kuyanywa urumva uri guhunahuna amaraso niyo mba nshaka gusa niyo mba nshaka neza nk'ubu ngubu iyo yashatse gutya ntuyabone oya ndayabona urajya kuyashaka he ndakora ibishoboka byose nyabone amaraso ntiyabura uzi ko utabura n'umuntu uzaha impano ya etaje cyangwa impano y'inka akajya guzanira amaraso bakazajya bagutura amaraso gusa ubu ngubu ufite nk'akajerekani kuziha amaraso muri firigo sinakabura
wenda nimbugenda kubesha nda frigo ntago nabo meze gutya nta frigo ngewe hari umuntu hari leve umuntu agera akamenya ikintu kiza n'ikibi ubusi wabura frigo ishyiramo amaraso yo gukonjesha ngisha nawe uje kunwa amaraso igihe kingana gute ushobora kumara nk'uko je ntago ubuje bwira ntanwe amaraso no kumara nk'uko ze winwe amaraso utarya gusa oya ntago njya njye ngewe ntago njya njye umuntu wabonye njya abone ntamiye ikintu azaza mbwire kora yabonye njya unwa maraso gusa eh izi ntago zabigisimba oya mbo wowe se wambabari uzikora abantu bari kumamagara arabari ara kuri fawa bari nyamirambo abari kigali rivya no hino akazirukanzwa ni akazura gakora ubuse bwo turi kuganira ntago bumva wishimye oya ngiye ndishimye ariko nta nikibazo eh nta kibazo ariko winwera maraso tu eh ubwo wana yabitse muri firigo wowe uzaze nkwereke firigo irimo maraso wanye mpagira firigo enye irimo maraso zuzuye mu maraso ebyiri zayo n'izindi ebyiri ze gukora ibindi bintu by'ububasha eh oyima sawa rero reka dusaze ikiganiro ubwo ngubwo ubutaha no gutegura indi episode ya kangahe ya gatatu ni episode ya kabiri tujye apana bari ngo basarongo ngo baragende juri amazi wowe uzaze tugende uzana amazi kandagireho ngende vuge mu izina rya Yesu gusa eh ariko izina rya Yesu nawe arega muri amwebwe na Yesu menye ko ari ntumwa nge nitwa impano y'Imana Yesu ni impano umwana w'Imana Yesu yaje ariko ngo n'umwana w'Imana wabyumvishe ari kumenye yuko Yesu hari abandi bagendaga banganya ubundi bushobozi bari muri bibiliya barahari benshi cyane barahari benshi cyane nge nago urugero rwinshi ari gari bibiliya se wasomye bibiliya ntago bibiliya uturuka ku murongo wa mbere nta rupapuro na rumwe ntazi rwo muri bibiliya ariko nge nararusomye ariko se kucyusha kunyumvisha ibya bibiliya uzi muri Matayo uyu murongo wa kangahe 10 na kangahe abakobwa 10 babaye abakobwa batanu bari abakobwa 10 bajya gusanganira umukwe umukwe ni iki ni Imana batanu babapfapfa na batanu babanyabwenge barategereza mu gihe cyo gusinzira bose barasinzira kandi abagombaga kugura amavuta bamwe barayagura abazi cyabazanye nyine utazi cyakuzanye urasigara batanu barinjira abandi barasigara nge bibiri ushaka kunyi gusobanura uzaze ntuje nyi gusobanurira yanjye wese nawe bibiri wayisoma kanja mbona wikundira kafe ruje nawe bibiri wayisoma umuntu unwa kamitsingi asoma na bibiri umuntu unwa mitsingi asoma bibiri ngwerekana muri bibiri yanditse unwa gace kubwinda yakunaniye ariko ngiye ntagari nda yananiye ibintu byo mwisi bafite kondisiyo yo ubanza kugenderaho wabyumvishe kugira ukora ibitangaza kugira nyine ubashe gukora ibyo ukora mu yindi si cyangwa mu yindi si turimo ubu hano mu isi turimo mo hasi hari eshatu hejuru hari si naho eshatu zigenda zingana zose wazigezeho kandi si zose ngiye nazigezeho ariko undebye ni wavuga turi hano umusazi hari umuntu washyize muri comment ngo uyu muhungu ndamuzi yarapfuye arazuka ngo yarapfuye ndazuka se nuneze gupfa nkazuka ubusa ngewe ibyo bavuga gupfa nkazuka nageze aho bandangiye hari imva yanjye nsanga hari igiti kinini cyane cy'umuvumu ariko urumva ngiye ni muzima nge ndi muzima none wigeze gupfa kera wari warapfuye niko bavuga benshi bambona bakiruka nguriya kandi nge ndi muzima ndiyize ariko wigeze gupfa ntigeze gupfaho ubu hari n'igituro cyawe ibyo ntago mbizi nge mbona ibyo nkora nibyo ndikureba ubu ngubu okay ngare ka dusoze ikiganiro cyawe tugushimire cyane kuba wabanye natwe muri kino kiganiro ariko hagarara hantu hamwe ese kuzenguruka niho ukura imbaraga oya njyewe sima nshaka guhuza n'undi muntu uwo ari we wese amaso none uri ikibi ahubwo tukiri hano uzashaka kumpamagara yumva abishaka bimuvuye ku mutima atari ukumbaza amagambo atandukanye ari ibiki cyangwa atazavuga atura yaranyesikorotse yumva njyewe umuntu wese wigeze umbona nesikorotse kambahe nimero njye nzamukubire karindwi azaze njye mukubire karindwi umuntu uvuga ngo naramwesikorotse njye nta muntu urambona nta n'umuntu ndahura nawe gusa nagufasha ari ibiri ngombwa wumva afite ko hari icyo yazambaza